Ubu koko kweri kweri, umuntu w'umugabo ajya guhahira muri Bucyandugu, uko Oya. tukambara Arsenal? Aya, kereka uzabaza wawe. Uzi ibi, uzi kano? Ubu se abagahahiramo bose ntabwo barya? Ayo, ubwo ni ububwa rwose, njye ntabwo. Genda, genda. Ubu se usanze natetse ibiryo nahahiye mu hano, ntabwo wabirya wafashe? Aya, gahi, uba uri gusebya abajene. Abajeni nyabaki? Oya, ubwo ni Njye ububwa nahize rwose. kera. Njye rwose ibintu nk'ibi ngibi Oya, genda. ubundi wagiceka ukagisiga hano. Jye nahize kera, kuva mbere, nyuma mu 2000 kugeza 2026. Ubu nibwo ngeze nyihahiramo hano, none abana banjye babayeho neza. Nawe uzaze usure mu rugo urebe. Mbaye. Oya sha, njye nakabaho ugemuye na Gahigi. Oya. Aya, Gahigi wari uwa kera. Oya. Ariko sha, ukuntu ari umusore w'ibigango twemera ko Tonde, reka, reka, reka. Koko kweri. Wapi, utu tuntu ni uko ba kera, ahubwo mwebwe mushaka bya bindi by'ibigezweho. Genda, uwo musaza ndarenze kuri wowe. Oya papa wanjye, ibyo ngibyo uzabyihorere. Byibuze ufate ka Arsenal kamwe k'abapeti nyine bashyika mu mugongo, nabwo nubwo gaciriritse, ariko sha nanjye ari ya bino biboro man. Reka. Nukuri pe, erega buriya njye mba ndimo ndakugira inama nk'umuntu w'umugabo. Buriya ubona hari udufuka abana kiranye twajyaga tujyanamo amakayi, ukubitamo gahita gatungukira bene hano k'agafuka. Jya hirya wanjye, uko nguko tuhita duca. Ariko ubundi wowe jye Gahigi nahize kera, urankura ku muco w'abakera kugeza na n'ubu tukaba tugituye ku muco wacu. Urankura ku muco ubishingiye ku? Oya, haje vision. Iyo vision yikureho. Ubundi wowe uruwa? Agenda umunyarwanda original kandi ufite umunyarwanda. Ikindi cyongeyeho, ndi intore itari intore amayugi. Niba utari intore y'amayugi, jya umenya umuco nyarwanda kuva kera wahozeho n'abakera, kubera ko bameze baraba bakomeye nkawe. Oya, n'ubundi.